abantu bira bifani nyine. Just twizera ko mwaramutse neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Jacobi waramutse. Naramutse neza. Is it fresh? Is it fresh? Yeah, ndabona uri informe. Urashimye neza. Ayi ndashima nyagasani. Ubu sinasenze nubwo utanye buki. Ibyo wemereye hano. Ubona bikubwiye nta kibazo. Ariko waremereye kuzajya unyibutsa. Uyu munsi byanciyeho mu gitondo nyine nabyibutse n'ubundi ndi kukubona. Nizera ko umeze fresh. Twagiye twagarutse nyine muri showbiz trend aho tugenda tubagezaho amakuru ni buri munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera ku isaha ya saa tanu. Tuba tubagezaho ama updates, inkuru ziba zigezweho ziri gutrendinga muri showbiz. Turizera ko rero abakunzi ba BTN badukurikiye hirya no hino nabo bameze neza. Tugiye kumanuka uyu munsi tubafitiye amakuru. Tubafitiye inkuru zitandukanye zaba zibakangurira gukora ibintu bimwe na bimwe, hanyuma n'abandi baba baracitswe. Iyo nkuru reka duhite tuyireka. Ni inkuru, iyo nkuru tuhite tuyiretse. Duhite duhera ku nkuru ya Miss Rwanda, abantu bari bazi yuko umunsi w'ejo twavugaga ko nanjye bavuga ngo Miss Rwanda y'Miss Burundi. Ejo twavugaga ko Burundi nabo bagiye gutangira nyuma y'imyaka ine rero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda byagombaga kuba byaratangiye, ariko kubera ubwirinzi bwa coronavirus byabaye bigejejwe inyuma, ariko ubu ngubu hariho amahirwe meza cyane cyangwa se icyo twakwita icyizere cy'uko uyu mwaka nyine ubundi igomba kuba yes igiye cyane ko tugeze mu kwezi kwa kabiri ntarirarenga igiye kuba Miss Rwanda, ariko izaba mu buryo budasanzwe. Abantu nyine twari tumenyereye ko iba abantu bahari ibirori nyine buri wese abantu bakatendinga n'ibiki, ariko abategura irushanwa bamaze kuvuga ko ntabwo bari babitangaza official. Vuba turaza kubibabwira. Yes, vuba aha baraza kugutangaza uko irushanwa rizagenda, ariko amakuru dufitiye gihamya yizewe neza ni uko irushanwa uyu mwaka rizaba mu buryo bw'ikoranabuhanga. Abantu bazi ibintu bya online, ariko reka tubanze tuvuge inkuru. Comments ziraza nyuma. Ibyamaze gutangazwa rero na Miss 2019 yego. Yes, ni nawe muvugizi yahisaba umuvugizi wa Miss Rwanda. Ni mwiza Megan yavuze ko iri rushanwa rizaba ariko ku buryo ku mbuga nkoranyambaga, aho umuntu azajya agenda akifata video akayohereza. Yes, ashobora no kuvuga bashobora no kuvuga ati wenda abakobwa bazahagararira wenda baba ari Rusizi bakajya aho ngaho bikaba turaza kubafatira amavideo aho ngaho bakabafata video, ni ukuvuga ngo batari kumwe n'abajaji wenda abajaji bakaba bari nk'i Kigali abakobwa bari hariya kamera ziteretse n'iki then bakajya bakorana nyine online bakababaza abajaji bakababaza online nabo bagasubiza, mbese byose bigakorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Gusa ntibaratangaza neza umurongo bizagenderaho cyangwa uko bizaba bikorwa, ari byo uyu Megan yavuze ko bizatangazwa mu minsi ya vuba. Ubwo reka dutegereze, gusa igihari ni uko irushanwa rizaba kandi n'abaterankunga bemeye nyine ibyo bagomba guhereza uzaba Nyampinga yes. w'u Rwanda. Uzaba Nyampinga azahabwa ibyo agomba guhabwa n'ibisonga byose, ariko irushanwa ribaye mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ntabwo bisanzwe ibintu, ntabwo bisanzwe. Iva ubwa mbere ujya imbere ya kamera byari bimeze bite? Nabuze icyo mvuga. Ntabwo ari imbogamizi ku muntu uzaba uri imbere ya kamera azi yuko burya iyo uri kubwira umuntu bitandukanye n'iyo kuvuga kuri kamera. Hari abantu batabizi baba bumva ngo none se ngo si ibintu bisanzwe, ariko kamera ni ikintu abantu. Ariko njyewe ntekereza ko buriya kubashyira imbere ya kamera ari byo byiza kurusha uko baba bari kureba abajaji. Kuko reka nkubwire uzi abajaji ukuntu babanza bakabategura ati turi abantu basanzwe ubanze biyumvemo ikaze umeze ute nyine bakakuvugisha, ariko uzi kujya hariya Jacobine urabona ukavuga ibiki n'ibiki ukivuga. Nabonye naho ngaho bashobora kubikora online, ariko reka nkubwire reka nguhe nk'urugero. Nagiye njya mu ma audition yagiye abanza nyine y'iri rushanwa ya Miss Rwanda, ariko mba
umukobwa kaza yaba gikubita ijisho Jolly agahita avuga ati no no akabara titi yavuze icyo avuga yahabona Sandrine hari ewa agahita avuga ati no no riratse kabisa ariko atari kumubona hariya atari kumubona hariya yumva ko ari kamera gusa ari kureba yaba ari fi avuga ati ntari ibintu ubundi bari kundebera iriya ntabwo ndi kubabona hano imbere yanjye ntekereza ko ari byo byaborohereza ikindi nanjye ndi gutekereza ni uko hano batazajya bababaza ibibazo kwa kundi hano ukuntu iyo uhageze witwa nde bagahita babaza ku munsi wa mbere bagahita babaza ibibazo ariko uzagenda wivuge nini ni presentation niba warigaga muri secondaire nta muntu utarakoraga presentation niyo advantage irimo ariko nanone nta utaha uwo munsi ntabwo uzamenya ngo niba wagutoranyije wabonye passe cyangwa nayo wabonye nabyo biragoye nabyo ni atari uko niko tubitekereza niko twabitekerezaga ariko abategura irushanwa bo bazatangaza mu minsi iri imbere uko rizagenda gusa ibyo byari ibitekerezo byacu dukurikije uburyo bishobora gukorwamo dore ko bizabera online reka twikomereze ku yindi nkuru ikurikiraho ni beef iri hagati y'abasore babiri bahoze ari inshuti z'akadasohoka kwege bahoze ari abashuti barakoranye baranaririmbanye ubu nta wundi ni Phil Peter n'uwitwa DJ Lenzo yapfu nyuma y'uko rero twabagezagaho uko mu minsi ishize byari bimeze aho yavugaga DJ Lenzo avuga kubera iki utigeze ushyiramo mu bihembo ariko twaje kubona ubutumwa bwa Phil Peter avuga ko atari kumushyiramo kuko irushanwa ntabwo ari iryiwe nta nubwo ari icyo ashinzwe kugira ngo atoranye abo bantu abisobanure neza cyane ko tutari tunazi icyo ashinzwe avuga ko rwose ati njye uri kundenganya yavuze ati mu irushanwa njyewe ndi umuvugizi w'irushanwa ariko ntabwo ari njyewe uhitamo abantu bitabira irushanwa iyo ari fesiyo ya Phil Peter nyuma y'ubutumwa bunini DJ Lenzo yaramwandikiye noneho nyuma yaho uyu musore DJ Lenzo yaje guhishura avuga uburyo bamwirukanye muri kiriya kiganiro bakoranaga ni ukuvuga ngo urabizi bari basanzwe ari inshuti babanje no gukorera ahantu hamwe ku gitangazamakuru kimwe bakivanaho bajya ku kindi ari nacyo Peter ariho ubu ngubu bagitangira icyo gitangazamakuru bari bari kumwe na DJ Lenzo n'ubundi batangiza n'ikiganiro bari kumwe noneho nyuma yaho kugira ngo ave muri iki kiganiro kugira DJ Lenzo yirukanwe muri iki kiganiro rero byagenze gute ubwo lockdown yatangiraga mu kwezi kwa gatatu umwaka ushize urabizi habayeho ikibazo cyo kuvuga ngo transport zahise zihagarara ibintu byose bihita bikwama byo abantu baguma mu ngo ni ukuvuga ngo umuntu wajyaga mu kazi wabaga afite deplacement cyangwa se ari deplacement zikigakorera rero Phil Peter niwe wajyaga gutora DJ Lenzo kugira ngo bajyane mu kiganiro ubwo lockdown yatangiraga ngo Phil Peter yabwiye DJ Lenzo arambwiye twagize ikibazo cy'imodoka ntabwo turi bubone uburyo tuza kukudeplace ndarabyumva kuko yabonaga ibintu byose byari byahagaze ntabwo ari we wenyine wari wahagarikiye ibintu byari byahindutse ubuzima bwe bwahindutse aratuza mu gihe yicaye mu rugo bamubwiye ko habaye ikibazo cy'imodoka abona abandi bari mu kiganiro kuri televiziyo abona banamusimbuje undi mu DJ mbese yari mu DJ we asanzwe aba hariya ku buryo kumudeplasa bitabagoye bitangira gutyo usanga yari afite depuresoma wunoze byashoboka nabyo iyo utashoboye abashoboye barakora yesi ubwo bitangiye gutyo nyine bigeze ubwo batakiza kumufata DJ Lenzo bigera naho abwirwa ko yamaze kuva mu kiganiro nyine byarangiye bamusimbuje icyo kikaba ari cyo yatangaje iyo akaba ariyo nta comment dufiteho ahubwo nuko niyo ntandaro yo kugira ngo aba bombi batangire gushyamirana reka tubyite gutyo kudahuza no kugira kuko bari bamaze uretse no kuba bari bahuriye mu kazi gasanzwe nyine ko kutakitaka gukora kuri televiziyo bari basigaye banafite n'itsinda riririmba bari barabafite byatwaye barahitsinda ndetse ko batabyitaga featuring ntabwo babyitaga fiyucari byari fiyucari na renzo
Dari Pitana arenze kuri ubu rero DJ Neza akavuga ati abantu ramutipe nta kindi yashakaga nukuma nukunzimya tu yashakaga kwica izina ryanjye nyina Karimanura nta kindi yaragamije tibyari turumva rero ravuze ati nta kundi nyine ubuzima burakomeza ngenda nababariye n'ubundi ntabwo wakomeza gukorana n'umuntu kandi yakoretse ko adashaka kumukorana mase iby'ideni byo iby'ideni yirinze kugira icyo abivugaho yirinze kugira icyo abivugaho arituriza agati buriya nyine biriya abantu b'abagabo bane ntabwo batwihera amakuru yanyu uko ameze hanyuma indi nkuru yes indi nkuru ikurikira ni inkuru numvise ishimishije Jacobi Coupon sinzi kuri njye yamuza ahantu abana abo bize se ntabwo bakira abana bambabarire kubita abana naba n'urubyiruko yes urubyiruko bize barangije mu ishuri rya muzikari aha kunyundo ariko risigaye riba imuhanga ikiba ryite bazahinduye ikaba iry' imuhanga n'ubundi nyundo nibyo tuzi nyundo aba barangije kuri muri iri shuri rya muzika barihuje bahurira hamwe ari abahanzi icyenda bakora indirimbo ebyiri izo ndirimbo ebyiri intego yabo ntabwo ari ukuririmba ngo bamenyekane ahubwo ni indirimbo z'ubukangurambaga bwo gushishikariza abakobwa kwirinda no kwitwararika kwirinda zitateganyijwe kwirinda gufatwa guhohoterwa n'ibindi bigiye bitandukanye kwirinda guhohoterwa nyine kwirinda kuba bahura n'ihohoterwa kuko agiye kwirinda agishobora umuntu ahohoterwa gute yabishatse ntabwo ari uko aba yabishatse ahubwo hari nk'inzira wenda ujyamo zikaba zishobora kukuganisha kuri iryo hohoterwa izo nzira rero biba byiza iyo uzirinze hakiri kare yes ni ibintu ashaka kuvuga rero iyi ndirimbo bayikoze ku bufatanye bw'ihuriro ry'abanyeshuri bize muri kaminuza y'u Rwanda urubyiruko rwize muri kaminuza y'u Rwanda rwarihuje rukora itsinda riyobowe n'uwo mutipe mwabonaga aho ngaho witwa Jean Pierre Kwizera ubu ngubu niwe uyoboye iri tsinda ry'abanyeshuri barangije muri kaminuza rero iri tsinda ry'abanyeshuri begereye bariya abandi barangije mu ishuri rya muzika ryo ku Nyundo mwebwe ko mwize umuziki tukaba natwe twarize ibi twize ntabwo twabishyira mu muziki ngo abantu bigere ku bantu benshi yes baraho bahuza imbaraga baba bakoze iyo ndirimbo gutyo ikangurira urubyiruko kwitwararika harimo na City Truck ariko nabonye harimo abantu bagiye batandukanye barangije ari ku Nyundo harimo na Karigombe mu isengeri y'umweru harimo n'uwitwa Joy Witonze harimo Sam Law harimo Stone Voco n'abandi bagiye batandukanye bagera ku icyenda so muri izo ndirimbo rero bakoze imwe yitwa Wirarikira kujyayo ariyo rero nakubwiraga Wirarikira kujyayo indi ikitwa umwari mwiza iyi mwari mwiza yo ngo niyo gukomeza cyangwa gusubiza ibyiringiro mu bakobwa benda baba barahuye n'ibyo bibazo abo byaba byaragezeho ntibihebe ntibumve ko ubuzima burangiye na nyuma yaho hari ubundi buzima ariyo hanyuma n'abo bitarageraho abo bitarageraho noneho nibo babwira ati wirarikira kujyayo birarikira kujya muri izo nzira zishobora kugeza aho hantu hatari heza surumva ni igitekerezo cyiza baba bagize igitekerezo cyiza niwo musanzu baba bashoboye cyiza cyane kandi muri ibi bihe bya dufite amasaha menshi yo kuba tutari mu kazi byiza ko tureba ibihangano nyarwanda tukareba abahanzi ibihangano basohoye ni ibihe ubutumwa burimo n'ubuhe hanyuma ubundi tukanaseka hari abantu bakunda komedi ari bakunda komedi muze kureba kuri YouTube channel ya Mbata ari kuvuga ngo yaratinzaga kuva kera yiga bagotaga yambaye
kravate nyumara jikajara kwa kubile ya wazuri ya munu nje nyine najaga teche za kamu kati hili ya nagari minu mchako meti maali bila no no bila renzi anjima abano mwukunda jeni ya wibere mrugo maze kukumva utunga utanu kanyoenda ushora no kunyaru chila jao na wise chile kabisa kuri Talentum TV ubundi ukirebera urwo rwenya rwa professeur Mbata nabyo n'ubundi bijanye n'ishuri of course urabonye harimo n'ubutumwa aho umwarimu cyangwa uwo mu professeur abagerageza gushukisha abanyeshuri ibintu bigiye bitandukanye wirarikira kujyayo baba please watch this movie ubundi murebe movie nyarwanda cinema nyarwanda iragana he iravuye cyane ko sige dufite ubu ngubu filme nyinshi kureba kuri YouTube z'inyarwanda ziryoshye wa meze fresh cyane professeur Mbata rero ubutumwa atanga muri filme abanyeshuri bose bagiye babireberaho kuko urabareba banya kubaho abanyeshuri ugiye mubyitaho ukajya ubona umwarimu saza ari kugukubita ibinota n'ibiki kandi hari ikindi kibiri inyuma so ni ukunyarukira nyine ubwira ko prof yari amanota he bite kuri kumpa amanota kandi nubwo nyine abanyeshuri mo bamukeneye amanota ariko nyine hari amanota aza nyine nyinshi ku kigo cye komeze twigire hanze y'igihugu ubwo barebe baze kureba ubwo butumwa muri iyo filime nabwo buze gukomeza kubafasha muri ibi bihe bakiri muri guma mu rugo hanyuma gatunyarukire hanze y'u Rwanda gatuye mbere y'uko dusoreza inkuru turi buze gusorezaho banya kubaha mudukurikiye mwese by'umwihariko abana bategarugori bashiki bacu cyangwa bakuru n'abasore n'abagabo birabareba abasore n'abagabo nubwo birabareba bivuze kugenda mutumvise inkuru yanyu turi busoreze mbere yuko tuyigeraho reka tubaze tujye hanze y'u Rwanda gatoya mu gihugu cya Uganda ni mu baturanyi turagaruka kuri Jose Chameleone uyu mutipe mu minsi ishize murabizi ko yari yinjiye mu bintu bya politiki ahatanira kuyobora umujyi wa Kampala ashaka kuba meya wa Kampala City ariko kubw'amahirwe makeya ntago byaje kumuhira kuko yatsinzwe muri ayo matora yaje gutsindwa hanyuma kuri inshuro akaba byicuza akavuga ati ubundi najyaga yicuza ubundi kw'impano nari mfite ari kuva kera ariyo kwiririmbira ariyo umuziki ku muziki ari watumye ngirira izina byuze mfite uyu munsi ibintu nagiye kwijandikamo ngo bya politike ubundi sinari nanabizi numvaga ari ibintu byoroshye biri aho ngaho ageze yaravuga ati byari ntabwo biba byoroshye ibi nibyo byabaye kuri Bobi Wine tuguze nyine nk'umuhanzi impano yiwe abwo barayisize ajya muri politiki ubu ngubu namaze kubona ko azaburanwa hari abashinjacyaha cyaba cy'amanza kuko yatanze ikirego nyine bijyanye n'abacamanza hari abacamanza bagomba kumva ikirego cye rero kuri ubu ngubu Jose Chameleone we ari kwicuza avuga ati rwose ibi bintu iyo mbimenya sinakabaye narabigiyemo kuko nasanze ari ibintu bitoroshye kandi bitari n'impano yanjye dore ko impano yanjye yari umuziki gusa kandi nafashe uwo muziki nkushyira ku ruhande njya mu bya politiki nzi yuko byoroshye ariko mwa bantu mwe ntabwo byoroshye nabyo bisaba kufite impano nyine nayo sanze ko noneho kuri ubu ngubu aravuga ati rwose njyewe ibintu bishyize hasi ngiye kwigarukira mu muziki n'ubucuruzi nkomeze mbe Chameleone mwari musanzwe muzi apana kuba meya ariko ibaze meya witwa Chameleone twenda tureba za kipepe za meya za meya kuri ubu ngubu yaratangaje ko nawe yamaze gushinga TV yamaze gushinga TV ye aho anafite n'ibyangombwa yahawe bye bimwemerera gukora ahubwo ngo igisigaye ni uko barangiza kwinstara ibintu byose ku murongo ubundi bagahita batangira bagaktivetinga amakuru n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bizajya bica kuri iriya televiziyo urumva ko ni byiza buriya ubundi baravuga ngo arya se bavuga ngo umuntu ngatinya ngo ntatinya ishyamba atinya icyo barihuriye buriya nawe yagiye muri politike ubu barabyumva ati buriya n'abantu babikora buriya aravuga ati bantu ubungubu kabisa noneho nemeye buriya bari sawa tu abayizi rero mbere y'uko dusoza showbiz trend twari tubafite kuri uyu munsi inkuru ni inkuru
njyewe nemera ko 50% ibindi simbyemere bitewe n'uko nayisomye numvise nyine byari birimo sinzi uko byari bimeze bo njye nabibonye eh wayisomye na nayisomye ehe mbona twagigeza ku bakunzi bacu kuko buriya abenshi nabonye babi prefera muri iminsi abakobwa mutuye hirya no hino batandukanye mu mujyi wa Kigali bu ntara zose z'igihugu cyacu cy'u Rwanda nyiriwe neza bazi basuze ndabasuje hanyuma ikibazo cyanjye kirabaza kiti kuki abakobwa benshi bakunda kugira ikibuno kinini yes ibyo bintu rwose chako bitubwire kuko abantu benshi barabiharaye muri iyi minsi ano mavuno yakomeye njyewe ukuntu nasomye inkuru Ivan nabonye ko abenshi none mu bantu bagiye babaza iyi nkuru ubundi iri translated ntago ari ya ntago biri rated nk'uko ubibona nko mu Rwanda sibye ko no mu Rwanda bihari cyangwa se no muri Afurika no mu Rwanda birahari kicukiro jo ndo twabonaga hano ngo hano ngo bongera ngo bongeresha ingano y'ikibuno ngabantu bakavuga ko abantu bakavuga ko biterwa n'aba star cyangwa se abo bareberaho bitewe n'uko bateye tureba ba Cardi B ukuntu byagenze ba Nicki Minaj ba Kim Kardashian Kylie Jenner nyine abantu benshi babasa ububona ariko bateye hanyuma ukifuza kumera nkabo yes ikindi byongeye nyuma yo kwifuza kumera nkabo hanyuma n'abasore babikunda cyane ngo abasore bakunda rero abakobwa benshi babikora kubera abasore aribyo bibakurura cyangwa se aribyo bakunda Yego. Kuvuga ngo abakobwa bakunda kwiyongeresha amabuno cyangwa bari gukora siporo nyinshi kugira ngo bagire amabuno no kugira ngo bakurure abahungu. Yego. Kugira ngo bakurure abagabo. Yego. Ubwo abakobwa mudukurikiye muzi ko namwe mukunda kugira amabuno manini ibyo bintu niyo target yanyu. Ntabwo mbizi ariko ibyinshi nasomye cyangwa se iyo abantu hari abantu tugenda nanone tuganira ukumva ariko bimeze cyangwa akaba akunda kumera nk'umustar runaka cyane ko abantu byaba abahanzi cyangwa se abanyamideli batandukanye uba wifuza n'imyambarire uzarebe twigane nyine kwa kundi babambara so ntabwo uzigana kwambara nk'umuntu runaka udateye nkawe urabanza utere nkawe kugira ngo imyenda yari yambaye izakubere niyo mpamvu ubu ngubu muri lockdown gym wakwemera ugashyiramo n'amafaranga yawe yose usibye ko ubu ngubu zifunze sinzi ukuntu nyine abantu bari kubikora mu rugo ebana ari abantu nzi rwose hanyuma hari ikindi nasomye ngo cy'abashakashatsi bagiye bavuga ntemeranya nacyo ko ngo abantu bafite ikibuno kinini bagira baba bafite ubwenge bwinshi kurusha abandi ntabwo mbyemera mwenyeze buturuka mu kibuno aho ngaho rwose ngo urabona bakazana nyine rya materume tutumva kandi ntabwo mbonye asobanukiwe ngo ibintu urengo niho biguba gusa no ntabwo mbyemera ndetse abakizereshaho tubwire ukuntu tubwira ko kantu neza ukuntu ubwo umuntu ufite umukobwa ufite ikibuno kinini agira ubwenge kurusha ufite gitoya ngo ni ubushakashatsi bwakozwe niba ari na kaminuza ni kaminuza Uke abahanga bavuga ku bakobwa bafite ikibuno kinini mu bushakashatsi bwakozwe na sosiyete yitwa RCVN yo mu Buholandi muri 2008 bwagaragaje ko abakobwa bafite ikibuno kinini bagira ubwenge bwinshi kurusha abafite igito ibi bikaba biterwa n'uko ibinure biba ku kibuno byitwa omega minus 3 cyangwa se moe 3 bisanzwe biboneka mu biribwa birimo ifi byagaragaye ko ifi mare ibintu bye no kubisoma na rumwe birakomeye ariko nkibaza se abo bateye inshinge nabwo ubwenge buhitabuza icyo ni ikibazo cyo ni ikibazo kandi n'imifu nta nubwo byakunda hanyuma icyo navuga kuri iyi ngingo
uramutse ariko uteye sava ariko uremetse ni byiza rwose ufite ishusho nziza uramutse atari kuteye ukajya kwiyongeresha byakuzanira kugaruka ingaruka zitari nziza ku mubiri wawe cyangwa se ku buzima bwawe hanyuma gukora sport byo mba numva ntacyo bitwara sport usanzwe ni nanzi niba zikorwa bigakunda shazikore rwose nakubwiye ariko ibyo kwiyongeresha cyangwa se ibyo kunywa ibinini please don't yes impamvu tuba twabigaruseho impamvu twe twagarutse kuri iyi nkuru nuko nayo iri muri party ya showbiz kubera ko izama abahanzi n'ibyamamare kuko urumva abantu benshi babaho mu buzima bwo gushaka kuba nk'ibyamamare cyangwa nk'abandi so bigatuma rero yifuza gutera nkawe kwambara nkawe kugenda nkawe bikaba ngombwa ko yigana n'uburyo ateye aho rero muri uko kwigana uburyo ateye niho abantu babikora mu buryo butandukanye bamwe bagaca mu nzira z'ubusamo n'ibyo byo kujya kwiteresha ibishinge n'ibiki n'abajya mbona ngo bajya bambara ibikariso binini ukuntu siko babyita ibi binini bibongerera ikibuno ubu mba mu Rwanda ni iki mwagiye mwishimira uko Imana yabaremye ko ari byo biba bimeze neza so kabara agaciyemo nyine ako binjya mbora biterwa n'iminsi wane iminsi ishize wabonaga abantu nyine ngo bafite ngo kataye francaise ari byo bigezwe ariko nono ibyo bitaye francaise wapi agezwe ngo abantu bafite ngo ibi bums binini hanyuma niyo nkuru twari dusorejeho isa nkaho itangaje tubiziza ko buri munsi tuza tugerageza nyine turebe akantu kaba kadasanzwe nk'ako ngako kagaragawe cyangwa kari nako kari gutrendinga cyane yes kari trend cyane ku bantu bagiye batandukanye rero reka dushimire abantu bose twabanye abantu mwese mwadukurikiye Dr. Gapata ni kubona unyereka ko wadukurikiye yitwa Dr. Gapata urumva nabyo biba byoroshye bidanje n'abandi mwese mwakoze cyane kadushimire na Jeff wari uri kuri technique hanyuma showbiz trends nakagaruka naho ku munsi w'ejo ku wa gatanu furahide ejo ni umunsi wo kuwa gatanu tuzaba dufite inkuru zigera nko muri zingahe zo hanze zishyushye noneho ni ukuvuga nakagaruka reka tube twigendeye mu kanya mukomeze gukurikirana BTN TV mu kanya bakurikirana amakuru ciao.